izo mini na ya makora yose ajya wambara na bya bindi byose zishobora gukora bigakurura umugabo wanjye ubyibagirwe ariko si sister kuko iyi myenda nambe n'imito ya koko ese ubundi ayo mabwiriza na yawe cyangwa ayo mugabo hanyuma se harya ubiga mu mwaka wa kangahe muri kaminuza niga mu mwaka wa kabiri reka nkubwire nibanga bose ntaga ndushubugabo muri uru rugo bose se ariko reka nkubwire kato ugize ngo mwako ntanga bose wenda yakubije cyane hari diru ndimo izamara half 2 weeks namunya kunda pe nibwo nyizo kwa mukuru wanje rupfa nti mugabo ko nje kwa ubusambo n'ubujyagira busige burugwa muri uru rugo irambwa kuva rya duryamana n'umugore wanje sha champions niri ugati ndene na sosiso na mata ndashaka na magi nzani na mata inshyushyu n'ikivuguto bitandukanye umukobwa ungana nawe abyuka ageretse akaguru kandi nk'uko bikoze yisiga ibirungo imboga isa nabi gutya gutya ndebe isa habe no gucisha mu mwiye koko ariko ibyo kubona ngo ndi bireba bireba ndese ma nzukireba kuko nubihemberwa nayo bimbere y'imbwa nk'iriya